Mama we akibona live, amakuru atugeraho avuga ko yarize kubyakira bikamunanira, ndetse agafata n'umwanzuro akamuhamagara akamubwira ko amuciye mu muryango, ko ahemukiye umuryango, ko ahemukiye barumuna be, ko ahemukiye abana be, ndetse akaba anahemukiye umuryango wose we. Nyuma y'uko Badrama urumogi rwivanze na depression rukamuvanga n'ibyo yari asanzwe afite mu mutwe, kuko amagambo yarayavuze atinyuka umukuru w'igihugu, ni amagambo bigaragara ko atari amagambo yamenye iri joro, ni amagambo amaze igihe yiga. Ndaza kugaruka kuri iyi live ndetse nkubwire n'ibindi. Bigaragara ko Badrama yafashe igihe kinini cyo kwiga amateka na bimwe yagiye agoreka abeshya abantu, kandi Badrama ari koshya abantu. Ariko ni urubyiruko rw'u Rwanda turasobanutse, biragoye, anyway, biragoye. Gusa icyo ntakora ngewe Joshua, ntabwo nakinira audio. Ngewe hano ntabwo nakinira audio pe, ntabwo nayikina bya nunu, ari ibintu bitaca kuri channel yanjye, ari ibintu bitacaho. Tugiye kubigarukaho.